Bayatogose ngo bayakuruye. Give me a second. Yayashyize imbere ye barayakurura bro, bayakuruye ngo bayakuruye, ndakurahiye. Reka manze mvanga manze mpamagare uyu mujene. Yo, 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 brother. waramutse? Aramutse neza. Mbariza amakuru umuntu bita Kazungu Kabose ngo bamufunze. Yafashwe mu barezwe mu bakurikiranwa na Sonia. Oh, Kazungu Kabose arafunze. Kazungu Kabose afungiwe he? Gusa si iwabo Musanzira. Nabonye abantu bayipostinga benshi b'abanyamakuru kandi Kazungu ntabwo aheruka gupostinga, buriya wasanga ari byo. Bamunyatse. So, ni ukuvuga ngo you are not sure. Ntabwo ndi sure, namuhamagara cyangwa reka mpamagare umuntu uri i Musanze. Ntabwo Kazungu aba Musanze, abantu bita mu Byangabo. N'ubundi ni Musanze, ni muri Musanze ariko. Ninde muntu wa Musanze Muri tuzi? Musanze n'ubundi. Ninde muntu wa Musanze? Bigiyo bijya si murumuna we harya ni mukuru we, ninde mukuru kuri we? Ubu si we. Oya. Aha, hari umutipe w'umunyamakuru wa hariya, reka mubaze. Mumpamagarire. Reka tugende. Mutapinge. Iyo bigeze ku nkuru nk'izi ngizi z'amazimwe tuba tugomba kuzishaka, tuba tugomba kuzikogota bro, niko gahunda imeze. Gahunda ni ugukurura inkuru. Yo, umunsi bimeze biti? Ni sawa Grafre. Salama salama. Salama papa. Amakuru y'uko uwita Kazungu Kabose bamuhaye bene wabo yamaze kugira amaboko atari ibyo. Amakuru nanjye amaze kunsangaho, amakuru nanjye ndi gukesha abavandimwe banjye bari mu karere ka Musanze. Bambwira yuko uwitwa Kazungu Kabose yamaze kwisanga imvuto. Aya, ngwino live muze ndira, ufite akanya? Mfite akanya. Tapote la famille after this game. Nyuma y'uyu mukino tugiye kwinjira mu nkuru yimbitse. Nyuma y'uyu mukino tugiye kwinjira mu nkuru yimbitse. Undi ninde nahamagara hano akajoyininga? Undi ninde nahamagara akajoyininga? Guys, barakuba inshuro eshatu, barakuba gatatu, barakuba gatatu. Everybody let's go, let's do this together. Twabikora, twabikora bro, ni ukuri twabikora, twabikora, we can do it. Basa nk'uyu mupolisi, abapolisi bo muri Quebec bariyenza shaho, ubu wabona nkurikiye. Guys, twagiye. Ariko se reka mbabaze, ubu ngubu reka mbabaze, mwoka pfa mwe muba mubyagiye hano gutapinga ntimutapinga, mu by'ukuri mumbwize ukuri, ubwo mumariye iki? Reka nemere ko nta makuru mufite, mwoga pfa mwe. Ubu no gufata injaba zanyu mugatapinga kugira ngo live ibe active byabananiye. You see, message zitangiye kuza. Reka ndabizi mwarangiza ngo dufata ngo turagukunda, ndabizi ko mutankunda, muba mwaje hano kunshungera.